reyisa bayinahu wa bayinahutari rumani kandi ntawe uza nta muse uzaba uri hagati ye na nyagasani kubera ko ururimi rwose umuntu azaba avuga Allah allasobanuhotara azaba aruzi azaba aravuga azashobora kumvikana na buri muntu mu rurimi rwe ubwo umuntu azajya areba imbere abone nta kintu kiri imbere ye hanyuma ntareba mu maboko ye abone ni umuriro gusa uri imbere ye usa nkaho urimo kuza umusatira intumwa y'imana muhammad wa salame yisoza imvuga igira iti uzaba yashobora kuba nta kindi yabona uretse gutinya umuriro no gukora icyazatuma imana itamushyira mu muriro kabone n'ubwo yatanga agace k'itende ajya abikora nanone imana ikavuga iti wa kuru insani ntizamunahutwa irahuva iya hunuke buri muntu wese ibikorwa bye bizaba biri mu ijosi mu ijosi rye ni ukuvuga azaba abisobanukiwe abibona imbona nkubone kandi ku munsi w'imheruka abasobanuki batararavuga ati wa n'ukuri ryo urahuye mu makiyamate kitabagira k'aho tuzamusohorera igitabo tuzamuha igitabo azasoma agasanga akiri imbere ye tukamubwira tuti ikra akitabaka soma igitabo cyawe kuri uyu munsi kafa fabi nafusikariye ma hasiba kuri uyu munsi iki gitabo kiraguhagije kuba ari ari cyo kikubarira ibikorwa byayo wakoze abantu rero bazahabwa ibitabo byabo mu buryo butandukanye hari abazahabwa ibitabo byabo mu maboko y'iburyo abo abongabo nibo bazatsinda nabo bazabarirwa ukubarirwa koroshye hariho n'abazabihabwa mu maboko y'ibumoso abo nibo bazahura n'ibibazo bikomeye koroha niyo shimangira ibyo ngibyo muri sura turi inshikaka aho imana igira iti fa ama man utiya kitabahu biyaminih fasufa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura naho wawundi uzahabwa igitabo cye mu kiganza cye kiburyo uyu ngu ni uzabarirwa ukubarirwa koroshye kandi asubire mube rwose anezerewe yishimye kubera ko amaze gutsinda ikizami wa amma man utiya kitabahu waraa vahrih naho wa wundi uzahabwa igitabo cye mu kuboko kwe kw'ibumoso inyuma y'umugongo we fasawufaye duwusubura uyu nguyu azahamagara mbese yorama atukorama amakumbayeho wayasura asahira kandi guhamagara no gutabaza no kubogoza ntacyo bizamumarira kubera ko azinjira no mu muriro kubera iki kubera ko mu buzima bwo ku isi yiberagaho yumva adamaraye nta kibazo afite adashaka kugandukira Allah allasobhanu nkotanu ibyo byose bizaba birebana no kubarirwa kw'abantu ku munsi w'imheruka nyuma rero igikorwa gihambaye cyo kubarirwa kubera ko nta n'umwe uzakora igito cyabo igito cyabo kinini uretse ko azakibona imbere y'uwiteka sobanu nkotanu niho hazaza igikorwa na none cyo gushyira ku mizani ibikorwa by'abantu kugira ngo buri muntu ahembwe bingana n'uburemere bw'ibyo yakoze nawe mu buzima bwo kw'isi iminzani nayo ku munsi w'imheruka irashimagirwa n'imfugwa n'umwari wa muhammad wa ko yavuze ko iminzani yo ku munsi w'imheruka nayo ihari ni umunzani ufite ibisahani bibiri igisahani kizapima ibyiza ni n'igisahani kizajya gishyirwaho ibyaha n'amakosa umuntu aba yarakoze ku isi kuko rero iminzani nayo ari ukuri kandi izabaho ku munsi w'imperuka mbere y'uko abantu binjira mu ijuru nyuma yo kubarirwa ibi biragaragara mu ijambo ry'imana aho Allah allasobhana nkotara avuga ati wari waznyeye wuma izine rihabwa n'iminzani no kubarira abantu ku minzani kuri uwo munsi rwose ni igikorwa cy'ukuri kizabaho nta gushidikanya famanza akunda Baba ba bandi bazagira amahirwe imizani yabo ikaremera fa muflihun abo ngabo nibo bazababatsinze nibo bazatsinda wa khaffat mawazinu naho wawundi imizaniye izaba ntaburemere niukuvuga ko ibikorwa byinshi yakoze bikabari bibi imizaniye ikajya hasi fa ulk laina anfusahum abo ngabo ba bandi bashyize imitima yabo mu gihombo bimakanu bi na dirimuni bitewe n'ibyo bajyaga bakora bahakanya aya za nyagasandusu baha ntihatahara kandi bakanahuguza imitima yabo banga gushyira mu bikorwa ibyo amagambo y'uwitekategeka aba ngaba rero iminzani yabo izaba iri hasi cyane rwose ntabwo izatubuka nanone القرآن كفوجيتي ونضع الموازين القسط ليوم القيامة. تزاشيراهيمي زاني يو تابيرايمي زاني يو اذا شو كوري غانيا يوكو موسيم هيروك فلا تظلم نفس شيئا. نهاف جورجوسي رو هوي مونه موتي مو مونه وزاهو جوزجيشين هناجيتو. وان كان مثقال حبة من خردل اتينا بها وكفى بنا حاسبين. kabone nubwo umuntu azaba yarakoze akantu gato cyane gato cyane wenda wagereranya nk'ururu allasobhanu nkotahari arashimangira avuga ati ako kantu ku munsi w'imperuka tuzakazana tukamuryoze niba ari ikiza gito azagihemberwe kandi niba ari ikibi gitoya nanone azagihanirwe ni ukuvuga ko buri muntu azahemberwa icyo ari cyo cyose azaba yarakoze cyangwa se agahanirwa icyo cyo cyose azaba yarakoze kandi abasobanura atarakavuga ati biraduhagije kuba ari twe bazaba barimo kubarurira abantu kuri uwo munsi imana rero izabarurira abantu n'ibikorwa byawe bishyirwe ku minzani babandi bazagira amahirwe rero imizani yabo ikaremera ikagira ireme kubera ibikorwa byiza abongabo nibo bazaba bari mu buzima bwiza bwiza bishimiye ubuzima banezerewemo naho ba bandi iminzani yabo itazagira ireme ni ukuvuga ibibi bikaba bikaganza ibyiza abo abongabo nibo bazanagwa mu muriro wa ahanamo nk'uko imana ibishimangira muri korona higira iti fawamama nsakura tumawazinu fo huwa fiyali ishati ntora naho ba bandi iminzani yabo izaremera abongabo nibo bazaba bari mu buzima rwose bwiza bishimiye wa amamanuka fatuma waziyene uhuva umuntu uhawe naho ba bandi imizani yabo izaba iri hasi ubwo nta nyina cyangwa se icyicaro cyabo ni muri hawe umuriro wajya ahanam nyagasa azaturinde umuriro wajya ahanam ibingibi rero ni intango yo kugaragaza mbere y'uko abantu bajya mu ijoro ko twabonye ko mu bintu inyungu ikomeye cyane iboneka kuko abantu bareza imitima abantu ko bazajya mu ijuru nk'ikintu cya nyuma imana izagorora ba bandi bahagaze ku murongo mwiza bagendeye kuri gahunda ya allasobhanu wa ta nta kindi bazagororerwa buri wese gushyirwa mu ijuru